稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊娜西Yesu ashimwe bene data uyu ni umwanya mwiza dukunda w'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana turabiza agaciro karyo mu buzima bwacu ijambo ry'Imana ni ngombwa kandi abarikunda abarisoma kenshi cyane abarishyira mu bikorwa bagakora ibyo rivuga n'abanyamugisha nkunda kubivuga ko gukunda ijambo ry'Imana kuryubahiriza kugendera muri ryo n'umugisha ukomeye cyane cyane kuko ijambo ry'Imana nitabaza niryo ritumurikira niryo ritwereka inzira ririmo inama nziza nyinshi ririmo impuguro ririmo kudukebura iri jambo riruzuye rero murahirwa mwe murikunda murahirwa mwe mutarirambirwa kubera ko hari abantu tuzi benshi batangiye barikunda ariko nyuma bageze aho babivamo bararirambirwa ariko mwe mukirifite inzara n'inyota muhabwe umugisha kandi muri abanyamugisha mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibagirire neza mu minota mikeya rero tugiye kumva icyo Imana ivugana natwe mbere yo gusoma ubutumwa Imana yampaye reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko uri Imana igira neza uri umukozi w'umuhanga ubera hose icyarimwe neza yawe n'ibihe byose turagushima ko wabanye natwe ukaturinda wagize neza turagushima ko warinze imiryango yacu warakoze Mana tuguhaye icyubahiro wakoze kutuzana mu nzu yawe wakoze kuturarika Mana kandi ntabwo ujya urarikira abana bawe ubusa igihe cyose haba hari impamvu nziza utuzana mu nzu yawe twasobanukiwe neza ko igihe cyose uba dufitiye mesaje ushaka kugira icyo utubwira ushaka kugira icyo utwungura ushaka kugira icyo utwigisha Mana ndagushimye rero kubw'uyu mwanya mwiza tugejeje mu ijambo ryawe umwami ndinginze ngo abagiye kumva ijambo ryawe bahabwe umugisha n'abazaryumva nyuma bahabwe umugisha nanjye ugiye kurivuga nshiye bugufi ntaba ari njye mwami ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ngwino uvugane natwe tuguhaye icyubahiro tuguteze amatwi mwami vuga natwe twumve nitwumva kandi twumvire izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru urakoze mwami mwiza urakoze mutanga bugingo nukuri ubereye maso abagutegereje ubereye mwiza abagutegereje wavuze ko abagushakana umwete bazakubona turimo kugushaka Mana mu gihe nk'iki utwiyereke uyereke ubwoko bwawe hirya no hino abo bose bagutakira ku manywa na nijoro Mana babone kugira neza kwawe urakoze rero tuguhaye icyubahiro uragikwiye byose tubisabye mu izina rya Yesu amen uyu munsi rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana ngira ngo benshi ntabwo ari rishyashya mu matwi yabo ariko ijambo ry'Imana rihora ririshya ni ibyo kurya niyo rigarutse buri Imana iba yabonye ko ari uko bimeze ko hari icyo Imana ishaka kutwigisha rero turasoma muri Nehemiya igice cya kabiri duhereye ku murongo wa 17 turangiza icyo gice tugeze ku murongo wa 20 umutwe w'amagambo haranditse ngo Nehemiya akomeza abantu ngo bubake mera ko ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi ku i Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye nimuze twubake inkike Yerusalemu tutaguma kuba igitutsi mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza mbabwira n'amagambo umwami yambwiye baravuga bati nimuhaguruke twubake nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora umurimo mwiza ariko Sanibarati w'umuhoroni na Tobiya w'umugaragu w'umwamoni na Geshemu w'umwarabu babyumvise baraduseka badushinyagurira baratugaya bati ibyo mukora ibyo ni ibiki murashaka kugomera umwami maze ndababwira nti Imana nyirijuru niyo izatubashisha nicyo kizatuma
twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka, ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Ijambo mu by'ukuri bamwe twadusanzwe turizi, Nehemiya ashaka ko bubaka inkike z'i Yerusalemu kubera ko icyo gihe bari mu bunyage, ariko Nehemiya agira umugisha ku mwami wari wabanyaze, kuko Imana kubana nawe, agira ishyaka ryiza, asaba uruhushya, aragenda i Yerusalemu, asanga habaye amatongo. Biramubabaza cyane cyane, agira agahinda. Agira agahinda k'ibyo abonye n'amaso ye, agira ishyaka ryiza. Rero Imana imukoresha iby'ubutwari, anatona kuri uwo mwami wari wabanyaze, aramubwira ati mu by'ukuri ndashaka gusana Yerusalemu. Aramwemerera, ni igitangaza, aramwemerera. Urya Imana neza, hari ibikunda kandi byagaragaraga wenda nk'ibidashoboka, byagaragara nk'ibikomeye ariko bikemera, urya mu Mana biremera. Rero ahangaha arimo arashishikariza abantu ngo bubake bubake inkike z'i Yerusalemu zari zarasenyutse, marembo yarahiye, harabaye amatongo. Rero mu gihe nk'iki twabigereranya n'umurimo w'Imana mu by'ukuri ni benshi cyane, ndabihamya babona ko umurimo w'Imana wagiye ugibwaho umugayo, umurimo w'Imana hajemo igitotsi, abakozi b'Imana barabyumva cyane, harimo ibintu bitari byiza. Mu by'ukuri harimo abafite ishyaka ryo kubaka umurimo w'Imana, ariko bafite ishyaka ryo kubaka bumva rwose ibintu byahinduka, ibintu bigasubira mu murongo, umurimo w'Imana ukongera ukubahwa, ukoze Imana ukongera bakubahwa, izina ry'Imana rikongera rigatinyika. Hari abafite iryo shaka barahari kandi Imana ibaha umugisha, hakaba n'abandi buri gihe hari impande ebyiri, hakaba n'abandi rero bumva batabishaka, hakaba n'abandi bazana urucantege, hakaba n'abandi bo gushungera, hakaba n'abandi bo gusekera, hakaba n'abandi bavuga ngo ntibizashoboka, hakaba n'abandi bavuga ibyo murimo ni ibiki, hakaba n'abandi murabizi niko bimeze. Ariko Imana ishimwe kubafite ishyaka ryo kubaka, kubafite ishyaka ryo gusana inkike, Imana ishimwe, kandi Imana ibashyigikire, kandi Imana ibahe umugisha. Inkike zigomba kongera kubakwa. Imana idufashe cyane. Nehemiya rero akoranya abantu arababwira ati tugomba kubaka. Abaha ubuhamya bw'ukuntu Imana yabanye nawe, avugana n'uwo mwami wundi, ukuntu yamushyigikiye rwose, akamutera kuraje, akavuga ati ibintu uvuga numva bishoboka rwose, wowe ushaka abantu nta kibazo, ndabemereye. Babyumvise bamuvana ubuhamya bukomeye, baravuga bati duhaguruke twubake, icyaduha abantu bumva ukuri, icyaduha abantu bashaka kubaka, bakubaka ubwami bw'Imana, bagashyigikira abakozi b'Imana, bagasengera umurimo w'Imana. Abantu nk'abo barakenewe mu gihe nk'iki, barakenewe, babihagararamo neza. Abantu bumvise ubuhamya bwe, bumvise ibyo Imana yamukoreye, ukuntu Imana yabanye nawe, ukuntu yamugiye imbere ikamuha ubwenge bwo kwisobanura, akisobanura neza, abantu baravuga bati muhaguruke twubake. Nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza. Imana iduha imbaraga zo gukora umurimo mwiza, Imana iduha imbaraga zo gukora umurimo w'Imana, Imana iduha imbaraga. Icyo kintu tugisengere cyane, Imana iduha imbaraga zo kubihagararamo neza, Imana iduha imbaraga zo kwihesha icyubahiro mu byo dukora, Imana iduha imbaraga. Ngariko Sanibarati w'Umuhoroni na Tobiya umugaragu w'Umwamoni na Geshomu w'Umwarabu babyumvise baraduseka, badushinyagurira, baratugaya bati ibyo mukora ibyo ni ibiki, murashaka kugomera umwami urucantege? Bene data, urucantege ntabwo ruzabura, ibiturwanya ntibizabura, ibituvuga nabi ntibizabura,
ibidukintege ntabwo bizabura, ariko ntabwo babumviye, ababa baciye intege ntabwo babumviye, ntabwo urucantege rwagize icyo rubatwara, nta nubwo ibikangisho byagize icyo bibatwara. Barakomeje bareba imbere. Imana iduhe kureba imbere, Imana iduhe gukomera, Imana iduhe gukomeza urugendo rwiza twatangiye rwo gukorera Imana, urugendo rwiza twatangiye rwo gukora imirimo myiza, urugendo rwiza twatangiye rwo kuba mu Mana, rwo gusenga, urugendo rwiza rwa twatangiye rwo kwizera Imana, kuyubaha, kwirinda ibyaha, urugendo rwiza turimo, Imana iduhe imbaraga twirinde urucantege. Ngo maze ndababwira nti Imana nyirijuru niyo izatubashisha. Aha ndahakunda kubera ko mu by'ukuri ntacyo twakwishoboza, nta na kimwe, ntacyo twageraho Imana itadufashije, ntacyo twakwishigikirizaho kindi, dushobozwa na Yesu duha imbaraga. Imana yacu ishimwe. Yesu Kristo ni udushoboza, Yesu Kristo twiringiye, Yesu Kristo twizeye, Yesu Kristo twakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Yesu Kristo ni we udushoboza, ni we uduha imbaraga bene data, tumwikomezeho. Ngo nicyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka. Imbaraga za Yesu nizo ziturangaje imbere. Mwami Yesu ni we udushoboza, ni we udushoboza gukora iby'ubutwari, ibyo twashamwe ibyo ari byo byose, Yesu ni we udushoboza. Kandi abazakoresha iby'ubutwari hari igihe baca mu bikomeye, murabizi ibyo, ni ibintu muzi, kagucisha mu bikomeye, gahura n'urugamba, gahura n'intambara, ibibazo by'urudaca, abantu bakaguhagurukira, ariko Yesu Kristo akagushoboza, akagukomeza. Duhagarare kuri uwo murongo bene data. Ababwira amagambo akomeye cyane abo bacaga intege, aravuga ati ariko mwebweho nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Ababwije ukuri ashize amanga, nubwo muduca intege, nubwo mudukoba, nubwo muduseka, nubwo mutatwemera, nubwo ibyo turimo gukora mubitesheje agaciro, nubwo mubiciye amazi, nubwo mutubonye ko ntacyo tuvuze, ariko mwebweho nimwe mufite ibibazo, kuko nta rwibutso, nta mugabane, nta bwami bw'Imana mufite, nta juru mufite, naryo muzajyamo, kubera ko mudakunda Imana, mudakunda abayo, mudakunda umurimo w'Imana, mudashyigikira umurimo w'Imana, ahubwo ibyo mukora gusa ari urucantege no kwanga abakozi b'Imana no kubarwanya. Nta mugabane, ntawo. Imana idufashe, Imana itugirire neza, twubake ubwami bw'Imana, tubihagararemo neza, tugendere mu mahame ya Bibiliya, twamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'uko yabidusigiye, ajya gusubira mu ijambo ryo kandi tugende mu mahanga yose, namamaze ubutumwa bwiza, mwigisha abantu kwihana ibyaha, mwigisha abantu urukundo, mubane amahoro. Iyo niyo misiyo. Bene data, rero Imana ibahe umugisha, twubake ubwami bw'Imana, tubihagararemo neza, duheshe Imana icyubahiro, kuko Imana yatugiriye neza, yatanze ubuhamya ati Imana yabanye nanjye ingirira neza, nabonye ukuboko kw'Imana, natwe hari ibyo twabonye Imana yakoze mu buzima bwacu, turi abagabo bo kubihamya. Hari aho tugeze, hari aho Imana itugejeje, niyo mpamvu tudacika intege, ntabwo tuzacika intege, ntabwo tuzacogora, kuko ibihamya bifatika birahari by'ibyo Imana yakoze, kandi yiteguye no gukora ibindi. Bene data, ibyiza biri imbere, mwicika intege, mwicogora. Imana ibagirire neza. Reka dusenge. Mana, turagushimye, uri mwiza, turagushimira ijambo ryiza utugejejeho ryo kugira ngo twongere twubake. Imana, dusabye imbaraga ziva mu ijuru zitubashisha kubaka, tukubaka umurimo wawe Imana, tukubaka ubwami bwawe, tukabihagararamo neza, dushobojwe nawe, turi mu mbaraga zawe. Urakoze kubwira ijambo, urakoze kubwo abaryumvise, urakoze kubwo abazaryumva mu nyuma. Mwami, reka twese twiyunge mu imbaraga, reka twese twirinde urucantege, ahubwo tugukoreye dushize amanga, twubake ubwami bwawe, dukomeze guhesha icyubahiro aho turi hose. Urakoze Mana, reka icyubahiro kibi cy'ibihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha.
uzuzana sisi.